tangira nkubwira ngo felicitations kuri concert navuga ngo ni success wakoze tubwire wakiriye gute gutaramira kwivuko cyangwa kwifisha ni ibintu bishimishije cyane ibintu bishimishije cyane kuba uvuga stories zihura n'abantu baraho ngaho abantu bahaza ngaho ari mu rugo ni ibintu byanshimishije cyane kandi natunguye nuko abantu babasirimu cyane ana basirimu cyane kobera yuko urebye understanding kuno abantu bakurikira ukabona yuko ari ibintu byiza mu byukuri none byo ngiye ko ari mu rugo ha 80% ya content yanjye nubundi na creating ibintu bihereye kuri stories zanjye hano mu rugo byimwe kuri no kaminuza ibintu byose navuga ngo navuze ibyinshi bifite aho bihuriye nayo bitaho bihuriye ni no kaminuza tubwire rero apari yo kuba wenda hano bakwakiriye harakurikiraho iki nyuma ya hano nyuma yangaha harakurikiraho mu bijyanye na tour cyangwa mu bijyanye na harakurikiye igitaramo navuga na vuga kiri official tuzongera kuba tujya gufata break ino weekend yo gufata break tuzongera gusubukura ku itariki ya 29 z'ukwezi kwa karindwi aho tuzasubukurira tuzahavuga kugiye bahandike tubwire igitekerezo ni ibintu twakozeho twavuzeho ariko iki gitekerezo iyi ni intuza ya gatatu ni campus ya gatatu gezemo iyo urebye igitekerezo wari ufite uza gutangira zino tuwa no kugeza uno munsi urabona ubwitabire buri kuba bungana gute buri kubibo mbese kubyanye n'ubwitabire ikiza nuko nkanga babyiboneye ko ari abantu benshi iyo inosariza kugishire byinshi n'ubundi ari kuba yuzuye hari abantu benshi niko byagenze huye sa kuri ni muzagiye kugira abantu buzuye ndageze Nyagatare ho ari buze n'abari hanze n'abari inyuma ya gate abashijwe kwinjira badafite ibyerekana ko ari abanyeshuri ari benshi kabisa big number benshi ibyo rero bikomeza kunera challenge ahubwo no kurushaho kubwira no butabizagenda gute nakora iki ndabikora gute ni gute none abantu bari buze gutaha bishimye urumva ugenda ugumya nko kubyara abana benshi urumva ko haje ndavuga taziga gute azajya iki yego we ni muri uwo murongo urumva uko ugenda uva mu gihe handi ni challenge yo kuvuga ngo ni gute nakora ibintu byiza noneho kurushaho rero ahangaha haje abantu benshi rukara Nyagatare hari abantu benshi nangaha hari abantu benshi ni ibintu byiza byo kwishimira mvuga ngo uyu munsi wa none intego za Japhet's Comedy Campus Tour ziguma ziri muri mwijana cyane hejuru hari kintu ariko tutabonye hano ubwo watangiraga gahunda yitwa bavuga ko uzajya uhana n'umwanya abakomediye bari interne mu bigo kugira ngo bagaragaze impano zabo uyu munsi hano ntabwo twabonye nta bantu basetsamo barimo niyo mpamvu icyo twakoze ntabwo ari ugukreya abakomediye ni ugusanga abahari bari established tukabaha performance tukaba umwanya bagakora ariko nkandi hantu twagiye duca hose urebye twagiye dufata abantu n'abatari abakomediye tukabafata tukavuga ngo dufite abakomediye batanu ariko hari n'umwana uzi kubyina turamwe mu mwanya se oya hari itorero rishaka kubyina gususurutsa abantu tutagiye mu mwanya se oya nubwo tudafite influence ni cyane nka comedians ariko yandi ntoya dufite twayisaranganya n'izindi talents rero aho hantu dusanze ari abakomediye tuba stage aho dusanze badahari dufatanya n'abandi bahari tugakora performance kandi cy'ingenzi at the end of the day nuko biba byagize neza abantu bakishima abarimu batandukaniye he n'ahandi wanyuze abarimu in the making baracyabyiganyira nga benshi abarimu batandukanye n'abandi nuko bigisha ariko cyane none nuko barumva cyane n'abandi barumva yego ariko none nka stories abantu munekeza ko ari abantu benda guhuramo nk'abanyamakuru kuntu kuko zuba kuba bazi stories trending stories bakaba bazi basoma mu mutwe washaka kumva ibintu nabwo kuri nk'abantu banyoroheye nko kumva jokes cyane kushandi hano hose nanyuze kuyumva byo byoroshye urumva ngiye kumba ni guperforminga mba ni kubyumva neza ukuntu bigenda so bo like natangira akantu bakabumvisha ukuntu biza kuba bimeze boom bakaba batangiye guseka rero ya audience nziza cyane abarimu twakoranye neza MTN na Hatches bari kugwerekeza bo ni ihe message bafitiye ndabashimira cyane kuko bumvise umuhamagaro Imana yampaye wo gukora komedi zero kama kaminuza baranje baraza turajyana ndashimira MTN cyane kubera yuko ni inshuti y'urubyiruko niyo mbona ngo MTN yolo ni inshuti z'urubyiruko ndabashimira yuko batarutererana batemera ko ruheranwa n'irungu bakarufasha mu myidagaduro nk'iyi ngiyi abanyeshuri bose baje bazi uyu buntu kubera ko MTN yarabishyuriye ni ibintu byiza rero Catches ndayishimira yuko nayo niyo yumva igitekerezo cyanjye imbere y'abandi bantu bose urabona dushobora kubyikora dushobora gufatanya dushobora kugenda tukagera aho hantu rero ndabashimira yuko bose banyizereyemo nka Japhet ariko ikintu nishimira kirushijeho ni uko leta zigaragaza kandi ari ibintu byiza turasoje ari message
y'umwihariko ufite y'umwihariko ya mbere no gushimira igihe.com abantu bose nabwo ari kumenya ko bizabiye mutaza kuhaba ndabashimira cyane ko usibye kuba ari the most leading navuga ko ari media ihari yandika mu Rwanda nziza cyane muri stories nyinshi zihari hanze anga mukemera kuza anga ni ibintu byiza cyane ndashimira igihe.com ndashimira amaradio yose yamfashije n'itangazamakuru ryose Oliver Kagera YouTubers ubwo ni online media n'abandi bose ndabashimira ndashimira team yanjye buri munsi kujya bigende neza baba baraye amajoro menshi cyane kugira ngo bigende neza nkashimira komeneze bagaragaje impano zaba hangaha numva bitateje impact kuri impano ye kumano ntazacika yegere n'uko byagenda kose bizagenda neza kandi nubundi nubwo ndi gukora ibindi gutekereza tuteze ikintu gishoboka kandi cyakora kugira ngo nibirize impano nibirangirire hariya yego murakoze cyane ndabashimiye imana ibahe umugisha.